If one succeed extraordinary, nawe ugomba gukora ibiri extraordinary. Mwese mufite akazi musanzwe mukora kandi mugakoze wenda imyaka 2, 3, 4, ariko ntabwo kabahaye inzu mwifuza, ntabwo kabahaye amafaranga mwifuza, ntabwo kabahaye ubuzima bwiza mushaka, ntabwo kabahaye gutembera mu ndege wenda bataziterberamo, ntabwo kabahaye kujya kwiga muri za kaminuza nziza mushaka. Kugira ngo ugere kuri ibyo ugomba guhitamo uyu munsi gukora ikintu utigeze ukora, kuko nicyo tugiye kukwereka. So why I'm global? Ni kubera ibintu bitatu. Dufite company nziza, product nziza ndetse na system nziza. Uraza kugenda comparing na za company zindi bakubwiye, uraza gusanga itandukaniro. Uze kugerageza comparing na za system zindi bakubwiye, uraza kubona itandukaniro. Uze comparing na za product zindi bakubwiye, uraza kubona itandukaniro. Kandi ntabwo riza kuba rito, riraza kuba rinini pe. Usukurikire neza, witegereze, umenye kubera icyo ugomba guhitamo Alliance in Motion Global. Witegereze neza, ukurikire, umenye kubera iki utagomba kujya ahandi ugafokasinga kuri Alliance in Motion Global. So let us start with the company. Dufite company nziza kandi cyane. Murasubiramo company yacu ifite abayobozi. Board of Directors, Dr. Eduardo Kabantong, Francis Miguel, Jonas Perrin, ifite VIPs, ifite Vice President, ifite coach, ifite speakers below, baza hano kuri stage babigisha buri munsi. Ibyo byose nibyerekana uburyo company ikomeye kandi ifite imbaraga. Ntabwo uhura n'abantu batazi ibyo bakubwira, ahubwo company itegura bazabikubwira kandi babizi. Again, company yacu ifite office nziza. Iyi office ni nziza cyangwa ni nziza cyane? So iyo ni company tukikubwira. Gerageza usure izindi company zikorera hano mu Rwanda, zikora MLM cyangwa zifite products, uzasanga badafite office nziza nk'iyi yacu. Uzasanga badafite abarimu bazi kwigisha nk'abandi bamaze iminsi bakwigisha kuri stage. Uzasanga badafite organization batari well organized, nk'uko ugera hariya ukagera aho wishyurira, aho ujyana akarisi bakaguha product, code yawe ikajya muri systeme, ukabona amafaranga ako kanya. Ahandi barakubwira ngo zana tubigushyirire muri systeme, ntabwo ari wowe byishyiriramo. So company yacu ni nziza cyane kuko ifite experience. Everyone say experience. Sorry, ngwino hano. Uyu musore mwarimu muzi, ngwino hano. Uyu musore mwarimu muzi? Ntabwo mumuzi, hagarara. Kature muri ngo bakunda ikinyenga cy'indege mugire gutya turavuga ati no icyankira mu ndege kandi mumbagirana bagire gutya turebe. Aha, murakoze. Uyu musore rero twazanye nimugoroba mu ndege, avuye muri Ethiopia kwiga ibijyanye no kugurutsa indege, n'umukapiteni, ariko nta nimwe yari yagurutsa kuva yava ku ishuri. Ejo rero azakora stage agurutsa indege ya mbere izaba ivuye hano igiye Dubai, ariko ni ya mbere azaba akurikije kuva yava kwiga. So ni bandi bazajya bakabaha ikinyenga, abatazajyamo mu manike turebe, yabanze kujyamo kuko nta experience ufite, genda wicara. Guys, uravuga uyu muntu nubwo ari ya mbere agurukije ashobora kuyihanura kuko nta experience afite. Njya mu ndege kenshi, ariko iyo ngiye kujyamo ndabanza nkareba umuntu utwaye ninde. Iyo nsanze ari umusore ukiri mutoya, amplisi nkabona ari n'umwirabura, hari mutwishyizemo ngo biriya bizungu babizi kuzigurutsa, ubwoba buranyica. Nkicara ku muryango bamwanditse ngo exit kugira ngo nihanuka nsimbuke. Na za instruction bavuze ndakanura nkazireba cyane ukuntu ndi bubigenze, ukuntu ndi busimbuke. Iyo nsanze ari umudamu cyangwa umukobwa, mugorera abadamu n'abakobwa ntabwo mbanga, ndabakunda pe, ariko nsanze twawe n'umugore mvamo mpinduza tike y'indege. Havuga neza nigera mu kirere bya bintu by'ukwezi bikamutikura kikanga gakanda muti itariyo kigahanuka. Iyo nsanze rero ari igisaza gifite uruhara rugera cy'ikizungu kiri kukanura, aho ndaryama ngasinzira. Ndavuga indege cyakurukije ni nyinshi, nta kajorite w'indege ubaho ubwo kitarapfa nta nimwe kirahanura. Aho njyamo no muri business rero experience irakenewe. Narabanje njyewe ndareba why I am global, nuko aba bantu batangije company bafite experience. So Dr. Eduardo Kabantong yabanje gukora muri marketing z'abandi, yacuruza za Forever, aracuruza abona amakosa abamo n'ibyiza bibamo. Yarangije avuga ati byiza birimo mbishyize ku ruhande, ngiye gukosora muri byiza gusa. Ibi mbishyire ku ruhande, more on the good things. Jonas Perrin the same, aba Vice President the same. Buri wese afite experience muri marketing.
wese afite experience muri company ikora biziza nk'iya Alliance Motion Global. Then bamaze kugira experience y'imyaka 90, umwe 15, umwe 8, umwe 20 baricara. Ni ibihe byiza wabonye hahandi waruri? Ati rero ngiye nabonye hariya ibyiza byabo ni ibi, ibibi byabo ni ibi. Bakareka ibibi bagafata ibyiza. Bose bahuza the good things from those companies, then bakora imwe iri stable. Itazahinduka, company iri strong, company ifite imbaraga, company itazafungura ngo ejo ifunge, company itazajya gushyira office mu gasyata, company ifite abayobozi bari strong, company izajya ihemba abantu amafaranga yabo ntibambure, company izajya iguha aho wiregistaringira abantu bawe utabanje kujya gutabaza ngo munkirire mw'abantu. Then batangira company nziza cyane. So iyi company irakubwira ngo nyereka inshuti zawe mubwire uwo uri we. Niba ushaka kumenya umuntu uwo ari we ntuzajye kumuneka. Ngo ukeneye kurambagiza umukobwa, ngo reka njya ndabona njya munsi y'urugo ngo ndebe igihe atahira, ngo reka degree PhD narangirije muri Amerika na specialize mu mirire nutrition, kumenya umuntu yakabaye iki kikamugirira akamaro. So naje gusanga izi produits zirimo ibyo umubiri w'umuntu ukenera kugira ngo ubuzima bugende neza. Icya mbere ziri naturel 100%. Icya kabiri zihuta mu mubiri. Icya gatatu nta ngaruka mbi zigira ku mubiri w'umuntu. Icya kane zikozwe neza ku buryo zigize mu mubiri zigasanga hari ibibazo birimo bitandukanye zibikuramo byose. Muri make biguha complete life, ubuzima bwose bukamera neza. So let me talk about these products. Mpereye ku ndwara dufite za hypertension, za diabete, umutima, impyiko, izo ndwara nta virusi zitera. Zikiyo umuntu arwaye diabete agakomereka agatoki batema ikiganza, kuko igikomere cya diabete ntabwo gikira. Urwaye hypertension hanyuma ugatwita uziko kubyara ari hatari, kuko igise n'igikubita na tension ikazamuka umwijima uraturika. Kandi hypertension ibiyitera ni ubuzima bwacu busanzwe. Diabete iyo urwaye uri umugabo urarureba hakurigiriye n'umugore akareba hakurigiriye. Wakomereka wagenda kuri moto ugakomereka agatoki, wakomereka ikirenge bagatema akaguru. Izo urwaye diabete uri mu buzima bubi. Urwaye hypertension uri mu buzima bubi. Urwaye umutima ushobora guhagarara anytime. Ufite ikibazo cy'impyiko zirahagarara, cyangwa ukajya ujya muri dialyse kwa muganga buri munsi ngo bari kugushyira mu mashini zisohora imyanda. Kandi izo mashini zirahenda cyane, ke nazo zigira ingaruka ku buzima bwawe. Kuko imyanda aho gusohoka ni imashini uko isigaye isohoka. Ariko izi ndwara zose tumaze kuvuga nta virusi n'imwe zitera. Oya ntayo. Ahubwo izi ndwara zituruka mu buzima bwa buri munsi kuko turahuramo ibyitwa free radicals. Free radicals ahantu hambere zituruka ni muri telefone. Iyo ushyize telefone ku gutwi hinjira ibyo bita electromagnetic radiation. Perezida wa Tanzania His Excellency Magufuli akijya ku butegetsi yakoze ibintu bibiri bikomeye. Icya mbere yatwitse abarozi bose barashya. Icya abato muzi ko aruga mufite ikimenyetso mutwika intuye. Icya kabiri yakoze yaciye telefone za fake bari gufatana bakagufunga, kuko ngo hari telefone zicaga mu mezi 3 cyakora basigaye zica mu myaka 17. Ntabwo ronzi ngo itunze yica mu myaka ingana ni 17 cyangwa ni mu mezi 3. Ibuka ngiye icyo gihe nifite BlackBerry, hanyuma tukuze simukadi ya Tanzania dushyizemo ngo dufate rejonet waka telefone gasakuza baramfata ngo nzanye fake. Ntabwo yise ni fake utenere guzi 500. Bafite n'izigura 5,000 ariko ngo zica muri 17. Ntibyita ku bunini cyangwa iki, ahari yinjiza amareyo menshi ugapfa vuba. Nta telefone ijya mu simukadi ebyiri itinjiza reyo nyinshi, ntayiba. Nta telefone ifite Android itinjiza reyo nyinshi, ntayiba. Keretse bwa bundi bwa fake butagira izo application nyinshi. None uzazinge bifitemo na televiziyo urapfuye. Guys, uko igira ibintu byinshi niko nayo yangiza byinshi. Ikururana n'umutima, ikururana nahe. Iyo ushyize telefone ku gutwi kumva harashyushye, ubwo bwonko abatangiye gushya. Hari ugeze ashyira kumva ku gutwi harashyushye cyane. Ubushyuhe bwerekana ko hari umuriro aho hafi. Ucyumva ubushyuhe aba hari umuriro aho hafi. Umuriro uri mu bwonko, ubushyuhe bwumvira ku gutwi. So ugishyira telefone ku gutwi, rayo zitangira kwinjira. Abenshi usanga ubwonko udutsi twarabyimbye, abandi twenda guturika, kuko babaga buri munsi Faisal. Kujya gupimisha ikizame gusa miliyoni 2 zirarenga. Kuko baga ubwonko 10 zagera. Udafite silence, ufite silence ni nkomoresha tenye. Telefone ni ikibazo gikomeye. Ntabwo ariyo gusa na computer na televiziyo ifite uburozi, byose bifite uburozi bwitwa electromagnetic radiation. Hano ndakeka nta muntu udafite telefone, udafite telefone nashyira akaboko hejuru.
Ubwo rero uburozi twese turabugendana. Nakugira inama niba wumvira ko nutaha telefone uyisige muri iyi ntebe ntitaha, kuko uko witaba uburozi burinjira kandi raza kukwangira. So fure amareyo rero yinjira avuye muri izo aparemba mbwiye arica kandi cyane, ahindura ubuzima bw'abantu bukaba bubi. Ahandi haturuka ibibazo ni mu byo kurya turya. Turi abantu batinya kanseri bari hano, avuga ati no kansa ndayitinya cyane. Niba utinya kanseri rero hari ibintu ugomba kwirinda bikomeye. Icya mbere ugomba kwirinda ni imirire mibi, kuko imirire mibi itera kanseri 35%, mu gihe itabi ari 30%, mu gihe inzoga n'ibindi ari 3%. Niba utinya kanseri rero gerageza wige kurya neza, kuko imirire mibi yagutera kanseri completely. Imirire mibi yatera kanseri ni iyi. Iya mbere ni ukumira ibyo kurya utabihekenye neza. Bavuga ko ugomba gukanjakanja ibyo utamiye inshuro 32. Nubwo yaba ari ubugari urabukanjakanja inshuro 32. None wowe utamira ikintu ugakubita hirya inyuma wakumva gikomeye ugahita ukimira ukacyohereza. Haryo cyoherejeho ugatsindwaho. Urumva igifu gifite imbaraga ziruta iz'amenyo. Igifu ni ikintu cy'igifuka gikanda kirekura gusa tu. None amenyo arananiwe wowe urohereza gute? Ibyo ni nawe n'amenyo uracira. Umuntu ushobora kurwara kanseri wa mbere numira ibyo kurya atabihekenye neza. Uwa kabiri w'imirire mibi nufata amazi akayanywa ari kurya. Iyo unyoye amazi ahita asimbuka na bya bindi igifu cyari kiri gukanda bigahita bisimbuka bidasewe bikijugunya mu mara, bikazatera ibyo bita diverticulum, kwipfundika kw'amara, ukaba urwaye kanseri yo mu mara. Ikimenyetso cya mbere ni ukubona utakijya kuri toilette uko bikwiriye. Niba uriye 2 ku munsi jya kuri toilette 2, niba uriye 3 jyayo 3. Kuko hari abakubita umunsi wose batagiyeyo wa. Umuntu akabona umutagiye kuri toilette kandi bwacya akambara akajya ku kazi. Hano barahari? Oya ntibibaho. Ntabwo mubesha mufite amamodoka, ariko ubundi utwaye imodoka wayigeza mu muhanda ukabona amatara yose muri taburo yakiye rimwe, wayihagarika ugahamagara umukanishi, ntabwo wakomeza mugende. Ukibona rero ubwije utagiye kuri toilette ntusubire ku kazi. Ijya mu bitaro uvuga uti ndapfuye mu ndebere. Nariye ariko imyanda ntiyasohotse, kuko ubwo imyanda yasigaye he mu mubiri, iraza gutera ibibazo. Ikindi kintu indi mirire mibi yatera kanseri no guhangaruka ry'ibyo kurya bitera imbaraga nijoro ugiye kuryama. Iyo ugiye kuryama ntabwo umubiri wawe uri gukoresha imbaraga. Umubiri ukoresha imbaraga mu gitondo no ku manywa. Ibyo kurya bitera imbaraga babirya mu gitondo kare, ariko ntabwo babirya nijoro. Bivuze ngo nta muntu ibyo kurya bitera imbaraga nijoro. Ibitera imbaraga mwumva ibyo ari byo? Ntawe ubirya nijoro, babirya mu gitondo kare. Kirazira rero kurya umuceri nijoro kuko utera imbaraga. Kirazira kurya ibirayi, kurya ibishyimbo, amashaza, inyama, amafiriti, ibitoki. Ibyo runaka nizera nuko nta muntu ubirya nijoro hari. Ese murabirya? Nawe urabirya nijoro bitera imbaraga? Nijoro uraruhinga se? Ufite umugabo se? Nta n'umugabo afite kandi agira bitera imbaraga nijoro. Nawe urya ibitera imbaraga nijoro? Ndabirya. Nijoro uraruhinga? Oya. Ufite umugore? Ndamufite. Ushobora guhinga isaha yose, si iminota 10 gusa? Ntabwo bya isaha yose. None ugiye guhinga iminota 10 uri ibyo kurya bitera imbaraga. Ibyo kurya bitera imbaraga birya mu gitondo kare. Turi abantu bari bitera imbaraga mu gitondo, babyukiye ku kawunga, umuceri, inyama, ibirayi. Barahari? Tureba birya ku mugoroba iyo bageze mu rugo. So, ariko namwe murabyumva ko tugomba guhindura, yego? Birumvikana ko tugomba guhindura. Imbaraga wari ufite mu gitondo ubyuka, nizo ufite muri aka kanya. Mwese mwatatu muri kuramuteresa amaso mumeze, ariko mu gitondo mwari murisha. Uko rero unaniwe niko n'umubiri wawe unaniwe. Igifu kirananiwe, amara arananiwe, umwijima urananiwe, ubwonko burananiwe. Bifata ibyo kurya bitera imbaraga ngo ushyire mu mubiri wawe ugere mu gitondo. Nukomeza kubirya umukandida wa kanseri. Bari iminsi maze ishize ubirya rero. Imyaka yose ubayeho wabiryaga. Amaraso ni umutuku, imitsi ni umutuku, ariko amata ari ashaka kumwera. Kugira ngo amata aze inka barayikubita, yego oya? Bayigenza gute? Buri wese ntiyagaze umuntu begeranye turebe. Twamwe turi go. Oya reka bari gukora ku ibere hafi. Guys,
inka kugira ngo amata aze barayagaza, bamwe baranazicurangira imiziki kugira ngo amata aze. Iyo wibeshe ukayikubita niyo uyitutse irabyumva, iyo uyitutse amata irayamira. Amata wakura akaza cyangwa naze, wafata urwego ugakata icebe amata ntayibona, ubona amaraso. Iyi ni cyo kwa muganga, kuko umuti wo kwa muganga uvura kimwe ugatera ikindi, igira bad side effect, nta buzima ushobora kuba. Again, amazi twanyoye atari meza, umwuka duhumeka ndetse na stress. Nta muntu n'umwe muri mwe wakwiye kuba ibintu bitandatu. Ninde muri mwe utagira kurya byaciye mu nganda agere ku ketwere? Ninde muri mwe utagira stress amanike twere? Uvuga ati nta stress ngira. Ninde muri mwe udahumeka umwuka mubi? Twese nibo duhumeka kuba nta oxygen ihari. Turasohora umwuka mubi tukinjiza mu amazi tunywa ni mabi, bitetse amazi akarenza amasaha 12 aba yabaye mabi, afata ibara n'umukoro w'ikintu bayashyizeho. Nituma pakinze ni mabi, ni mineral water, ni mineral, ntabwo ari pile. Iriya minyu ntabwo dukeneye kuri levels zingana. Twese dukoresha duhura n'izi chemical pollution. Twese duhura n'aya matara n'itari bawegeraho barinywera bakagihumekeraho. Twese turi n'icyo kwamara. Ibi byose rero ni ibibazo bikomeye bishobora kukwica. Baho urugero rufatika. Mwese ku kibuto mukarya n'imboga, yego? Iyo bahinga imbuto n'imboga bashyiraho ifumbire bita ire na elibeka. Kabiri, iyo bizamutse bateramo imiti yica ubukoko, kiyodani na detani. Abazi ibintu bigire gutya turebe. Iyo umuntu ashaka kwiyahura ngo apfe vuba, amakiyodani akayirukamo. Kandi niyo bahingisha urunyanya bikazamuka, buri mu cyumweru bateramo kabiri kiyodani na detani. Hanyuma nawe ukamara kubisarura ukaronga mu mazi, ugakata salade y'amashu ukarya, ugakata inyanya ukarya, uri kunywa kiyodani, uri kunywa detani. Abarya ibiti mwiriwe, ntabwo rero ushobora kumara kabiri kuko ubuzima butangira kwangirika. Normally ibi ni byo bibazo bitwugarije. Iyi ni serivisi zimwe zirwaye na kimwe, nta kirwaye n'inzima. No cells wigerageza cya kirahuri yabuze amafite turimo amazi, serire itarwaye, serire idafite ikibazo, serire nacyo perfect, itarwaye ikintu nacyo. Kugira ngo umenye ko serire yawe ari nzima, urebera mu maso yawe. Iyo amaso ari umweru dede, ubwo serire ni nzima. Iyo amaso yabaye umutuku, ubwo serire ntabwo ari nzima. So iyi ni serire yamaze kuba damaged by fluoride. Itegereza amaso ya mugenzi wawe, umukinnyi koko n'umuye amaso yawe. Uhura n'umukobwa mwiza, umudamu mwiza, ijwi ni sawa, mukavuga ngo tuzahure naramukunze yego, ijwi ni sawa, urebye agenda ni sawa, yakubita amaso ugasanga mu mujandaro ijisho ryarahiye. Iyo ni sinye ya fluoride. Ikindi wareberaho ntabwo ari umukaraza munsi y'ibirenge. Ikindi wareberaho ni imisatsi gupfuka. Ikindi wareberaho no kwisiga amavuta ntamufate. Ikindi wareberaho ni ibibazo by'inzara zipfuka cyane. So serire ya izima ari amazi muri uriya mugabo afite externe adana abantu bakorera. So aya mazi afite agirira na serire zidafite ikibazo. Ariko muri twe ntawe uyifite. Iyi serire igirwa n'abana b'amezi 5. Yamaze konka nyina igihe gitoya nawe serire irangirika kubera ko yote zafurira bikoze. Nyina yazanye madena ya konsumani. Nyina yashukaye ibya bijumba n'ibyo zajya konsumani. So serire ya izima irangirika ikaba affected. Biturutse kuri za furira bikoze nababwiye, biturutse kuri ya mirire, biturutse kuri za telefone, biturutse kuri ya minywere, nuko serire zayo zabaye. Uhinduza katari kiza zimeze atwereka amaso ya rumwe. Atwereka ko muzingiranye nta mara ari mukahari. Atwereka amari cyumwe abambisi amasata nabasize bya bintu mu mureke ibintu bitashe. Byose rero bisobanura mu furira bikoze zabaye bisho. Kandi uhuye n'ubwo buzima bubi zigenda ziyongera. Ntabwo ushobora kunywa amazi ngo azikurebuye. Abisha ko wakwinywa amazi ikavana imyanda mu mubiri. Murabona bivamo cyane biracyagumamo. Kandi buri munsi bikubayeho kubura komeza ugahumeka nabi, ugakomeza ukarya nabi, uburozi bukomeza kwiyongera. One set. So serire imwe yamaze gupfa igahereza tissue igahereza organ igahereza system igahereza nguko umuntu apfa, ariko byavuye kuri cells. Wibuke ngo cells ishobora kuba damaged n'ibyo kurya wariye ejo.
wibuke ngo telefone ishobora kudamaginga cells, wibuke ngo stress ishobora kudamaginga cells, wibuke ngo amarira ya telefone ashobora kudamaginga cells. Then selili ihereza tissue nayo irapfa, tissue ihereza organe nayo irapfa, organe ihereza systeme nayo irapfa. Rero umubiri wose urapfa. Ngiki gituma abantu barwara za ndwara za hato na hato, bituruka kuri turiya tuntu dutoya nagenda mubwira. Bashatse umuti w'ikizungu wabiri ukanabivura basanga ntawo. Muri Amerika muri 2005 banditse ngo free radicals damage cannot be prevented or treated by any conventional drugs. Nta muti w'ikizungu bawo wakura ibi bintu, ahubwo imiti myinshi irabyongera. Uko uyinywa igenda ibyongera mu mubiri, ivura bimwe ariko igagira ibindi. I'm still showing you how we have the best product. So nta muti rero usanzwe ubaho mu buzima busanzwe. Yewe na supplement zizindi kama kubera chemicals zirimo, kubera zari leaching and oxygen, usanga zidashobora gukura n'iki kibazo abantu bafite. Kandi umari w'imbere neza nta kibazo mufite, ariko mwese mwagize ubwoba bw'iyo muryango usanga ari mwibwe. Mugabo umwe yasabye amazi yo kunywa, abana barabwira bati bose twe dufite amata, ari amata ari n'amazi urabwira, turabamo amazi hari amata. Ababa amata bari neza. Mugabo bamuhaye amata n'igikombe cya mbere amicakari. Abana barabwira bati bose aya mata mushaka kuyamara. N'ubundi iwacu ntabwo bari bambwiye ngo ari amazi ibikombe bigahe, yumva ko amata yavuye mu iki, ubu ni wowe n'agahungu umaze iminsi ugerageza kubaho muri ibyo. Ubu ni wowe nazaje wakamumaze kumenya ko zirimo chemicals. Mugabo yararize nta soni kuko amata yavuye mu biro umuntu aratangira kunywa. Ubu iki gikombe nta kimwe na bakisireshe n'igikombe cya mama kandi ari cyacira. Ubu muriye n'ubu aracyari mu bitaro magara. Ejo bundi nanone umukozi wo mu rugo nyirabuja yaraga ati uyu munsi turabona izi kirida amaze iminsi ibiri zikuze none agacupa karashize murambwira aho ubwiriza zanjye zagiye. Uwo ni bosi kazi mu rugo, umukozi arazi ati si ba bana bawe se urumva kirida ibi birimo uduti twinshi arasigayemo uduti dutanu mu minsi ibiri. Umukozi ati si ba bana bawe se ati simbagira inama kuko se namenye ko yigeze nukoresha musubizemo kuko dusanze ndabana badukoresha bakatushugunya abanze bigusubiza hati dusanze n'uko gitwa n'umukoresha bakadusubiza. Reba rero bosi kaza aho ndego noneho utwari majoro n'ibanga mwese bari bamuri n'ibyo. Guys, ugiye kujya mu telefone. Halo. Mbwira mwa mubwo hari gusha mbwira. Kuko wamaze kumenya ko harimo byabaza. Ubu ugiye kujya utamira inyama. Cyaho ziraryoshye utari kumenya. Utaryo binkwaya rirakaye harimo uburozi. Guys, kubimenya ni bibi. Kuko iyo bimenye nabyo bigutera ikibazo. Birutwa no kuba utarunanabizi. Iyo umaze kumenya ko harimo ikibazo utangira kugira ikibazo ko muri twe. Kandi mumaze kubimenya mwese nta nabo mwabikwepera. So muri Produits Alliance in Motion Global harimo ikintu gishobora kuneutraliza biriya twavuze cyitwa antioxidant. Murasubiramo antioxidant. Antioxidant ikuramo uburozi completely. So duheruka iziriya serire zangiritse kiriya kirahure, bring back here with the chemicals. So duheruka na hariya harimo uburozi. Hajyemo n'ubundi urebe kuko buri munsi nibwo buzima ubayeho. Stand here abantu bakureba. So buri munsi uko ubayeho, uko urya, uko unywa, uburozi burinjira. Nta nawe uri bibikwepere. Niba unarya neza ukirinda neza ariko byanze bikunze ugira n'urukundo cyangwa ufite umuntu beshya gukunda. Iyo kurakaje gato kubera stress y'urukundo niyo ya mbere itera free radicals kurusha ibindi bintu byose. Abagira urukundo barano bagire gutya turebe. Itegereza uwo kubeshya akakugura duravuze ko nta rubagira. Free radicals zimaze kwinjira ukeneye kwita antioxidant. Murasubiramo antioxidant. Ikora igeze mu mubiri put inside. So iyo unyoye antioxidant ihindura ubuzima bwawe mu gihe gitoya. Iyo unyoye antioxidant ivanamo bwa burozi bwari burimo. Iyo unyoye antioxidant ineutraliza bwa burozi bugashira. N'abantu baroze mu cyaro banywa antioxidant. So witegereze. Antioxidant nigera mu mubiri ukuntu kanseri iri bukire, diabete, hypertension, bya bibazo byose kutabyara, imisatsi gupfuka, byose bya bintu bibi nigeramo ubuzima burahinduka. This is antioxidant witegereze.
aha rero nushaka noneho ujye mu rukundo nta kibazo, wamaze kunywa kanini nta kibazo, kuko ufite n'umuntu nagustressa mwakundanaga nta kibazo, naguca inyuma nta kibazo, nuhura nunywa byeri ukamona azafanta ukarya n'akawunga nta kibazo. Byose iyo bigezemo bisanga ufite urukingo, kuko bisanga wikingiye. Tugisohoka ahangaha turangije kwiga ntutahira, nushaka uba udafite agura package yose, jya kuri comptoir ugure kamwe ariko utahane antioxidant. Okay, ubwira umuntu wagutumiye utima ID yawe nyigurireho kamwe ko kujya kunywa mbe nirinze uburozi mu gihe ntaraza kujoininga. Turaba taraba membre ba Alliance barano bagire kujya turebe, abatarinjira muri Alliance abatige ntabwo ndi membre bagire kujya turebe mu manure. Turaba membre barimo hano baboneke nabo turebe. Murakoze. So aba bose bicaye hamwegeranye bo bava mu rugo banyoye antioxidant. Ntabwo rero bapfa gupakira nyeje ntabwo ya. Ubufiriti barayirya, inzoga barayinywa, fanta barazinywa, stress barayigira, ariko bafite antioxidant. Nawe ukeneye antioxidant. Murasubiramo antioxidant. Ni antioxidant iri muri product zacu bita C24/7. Murasubiramo C24/7. So bagiye kwibereka iyi ni produit unywa ukaba wizeye ko ufite antioxidant ihagije mu mubiri wawe. Iyi ni produit unywa ni capsule, move around and show them. Iyi ni produit unywa ukaba wizeye ngo selile zirongera zibe nzima. Ndashaka kubereka antioxidant izari zo nuko zikora. Aka nugera kuri konti waragura uti ndashaka ka kandi bambwiye bita C24 C24/7. Ariko niba utari member gurira ku ikarita y'umuntu wakuza. Niba uri member gura ikarito yose ndakwereka ukigura, ariko ukeneye antioxidant mu buzima bwawe. Iyi C24 iyi product ikorwa na ruganda rwese bita Nature's Way. Ubwayikora selile nshya. Twabonye ko free radicals affecting selile, yego selile zigahereza tissue zigahereza organ. Bivuze ngo iyo uyinyoye rero ikora amaselile mashya, isa na yari ari kwangirika, irayagaburira, iyaha imbaraga, ubuzima bukongera bukagenda neza. Ifite ibihumbi 22 bya phytonutrients. Ibyo kurya byuzuye iki cyumba babishyize mu kinini cyane. Uti ingredients dukenerwa mu mubiri. Kubera ya mirire yacu itari myiza rero uragakeneye. Harimo vitamins ubwoko 29 and minerals. Harimo imboga ubwoko 12 mu kanini kamwe. Harimo imbuto ubwoko 12 mu kanini kamwe. Ibya bindi byose dukeneye. Harimo kandi amino acid ubwoko 18. Green food ubwoko 14 harimo na spirulina blended. Mu kanini kamwe harimo green food, harimo mushroom ibihumbi ubwoko 12 byo mu Buyapani. Nani mfite amatsiko yo kubona ibi bihumbi aho babihinga. So ukwezi gushize ngiye mu Buyapani muri trip na His Excellence, nagiye gusura aho bahinga ibihumbi. Icyayi cyo mu Buyapani gikoze mu bihumbi. Itabi ryo mu Buyapani rikoze mu bihumbi. Ikintu cyose ni ibihumbi, kuko ibihumbi birinda bikanavura kanseri. So bafite ibihumbi rero bifite amazina yabyo. Iki cyitwa shiitake. Mu Kiyapani ijambo take rivuga kurwanya virusi ikavamo completely. So binyoye urwaye kanseri irakira, utarayirwara birayikurira. Ya C24/7 impamvu yikeneye nuko harimo shiitake, harimo hitake, maitake ya mushitake. Ibi ni ibihumbi nk'ubukizera ko ubuzima buri buhinduka. Mu Burusiya aho abantu babana na virusi itera sida banywa igihumbi, banywa chaga ndetse na leshi. Chaga and leshi, akayiko kamwe k'ifu y'ibyo binini buri munsi y'ibyo bihumyo bituma imiti igabanyuka kugira itagutera ingaruka. Bituma abantu baba barwaye sida barana igihe kirekire kurenza abatayirwaye kubera akagafureti bahakubunka ibi bihumyo. Nawe ntayo urwaye cyangwa ufite nabo uzibayirwaye ariko urashaka imiti izamuka, you need the product. Kuko ibi bihumyo biri inside the product. So harimo kandi digestive enzymes zituma digestion igenda neza, utajyaga kuri toilette uko bikwiriye agatangira kujyayo uko bikwiriye. Harimo specialty nutrients zituma abagabo n'abagore bose bagira ubushake muri rapport sexuelle. Harimo kandi essential fatty acid. Icyatumye ibi bintu byose bijya mu kinini kimwe ni technology idasanzwe bita nano. Nano ni akantu ni technology ukoresha ibintu byinshi bikajya mu kantu gato. Mwese muzika memory card, yego. Memory card na CD kinini niki? Hari memory card yajya ibintu byinshi birenze byajya kuri CD, yego. Aha, nanotechnology. So nanotechnology niyo bakoresheje bituma component 140 with the 22,000 phytonutrients zirangirira mu kinini kimwe. So amashyi menshi kuri C24/7.
Minisiteri y'u Rwanda y'ubuzima ikinini iracyitegereza isanga ni cyiza, ireba dokumenti zacyo mpuzamahanga isanga ziri correct ntabwo ziri forgery, igishyiraho stamp icyemerera gukorera ku isoko ry'u Rwanda. So amashyi menshi kuri Minisitiri. Nujya kukagura hariya rero ugende ufite confidence, nujya kukagurira umuntu hariya ugende ufite confidence kuko karakora, kandi ukeneye gutangira kukamuha uyu munsi, not tomorrow, today. Ntabwo gahenda, kagura 21,000, 22 just 21, 21 harimo ibinini 30, ukaba wizeye ngo ugiye gutandukana n'ibibazo. Niba utari member nakubwiye ngo ugurire ku ikarita y'uwagutumiye, aho urakabona kuri 21. Nugenda wenyine utari member utaguriye ku ikarita ye urakagura 28. Niba ushaka kugabanyirizwa 7 ugisohoka ndagushaka kuri comptoir buy one at least. Nitugaruka hano muri training uzavuga uti yo usika imisatsi yameze nari mfite uruhara, tuguruti uziko nakanyoye diabete gatangira kumanuka, kuko karinda kakanavura indwara zirenga 100. Product yacu ya kabiri bayita complete. Murasubiramo complete. Niba ushaka ubuzima bwawe bwabuzuye neza ukeneye complete, aho uzaba wizeye ko ubuzima bumeze neza kandi cyane, kuko ni phyto energizer, yongera imbaraga mu mubiri, kuko ishobora gufasha ku badamu n'abakobwa baribwa bagiye mu mihango cyangwa ihindagurika, ukikamara ukwezi kumwe byabaye stable. Ifasha abantu bafite ibibazo byo mu buhumekero, diabete, hypertension, ibibazo byo mu buhumekero nka za asthma, bronchitis, pneumonia, birakira burundu. Babandi bageze kuri byo gukoresha pompe, iyi bisubiza ku murongo kandi bikamera neza. So complete, abadamu batwite bemerewe kuyinywa kuko ntabwo irimo anti-age. Abana bato bemerewe kuyinywa kuko ntabwo irinda gusaza, ntabwo harimo ibirinda gukura. Abadamu bonsa bemerewe kuyikoresha. Bivuze ngo buri muntu wese yemerewe kuba yanguye complete, nta ngaruka n'imwe bigize ku mubiri we. Niba utwite, niba wonsa, niba utarageza ku myaka 25, aho gufata ya C24/7 utangira ufate iyi complete. Birumvikana? Abenshi mwaje hano atari uko murwaye, ahubwo mwaje ngo mwumve produit mwajya kugurisha abantu barwaye. Yego oya? Nubyumva rero wumvire kote zose. Tuvuti iyi ni imari nyijyanye muri quartier nakira. Iyi ni imari nyijyanye kuri bya bitaro duturanye nakira. Iyi ni imari yigesheje mu rusengero iwacu, urusengero rwa amafaranga, kuko ni imari kandi cyane. Complete ifite registration ko nayo ari product nziza, itagira ingaruka ku buzima bw'abantu, iri natural 100% according to Ministry of Health y'u Rwanda. Complete ni sawa kandi cyane. So n'umwana mutarakama ugakoroga mu mazi, ugakoroga mu mata, ugakoroga mu byo kurya birimo isupu, then ugaha umwana wawe. Ni bande bize amategeko bari hano? Bize amategeko. Abize amategeko. Ni bande bajya bareba amakuru se basi cyangwa bajya mu nkiko aho baburana bakabona divorce ziri hanze hanga, abona za divorce ziri hanze. Abazi ko divorce ari nyinshi mu Rwanda bamanike turebe. Divorce. Mu manuri. Ikintu cya mbere gitera divorce ni ziriya farashi. Abakobwa n'abadamu bakunda ikinyenga kubi. Nta kindi gituma viwabo ngo ikinyenga. So ndababaza muransubiza yego nawe ya. Abadamu n'abakobwa murahari yego oya? Ni yego nawe ya. Murahari yego oya? Igituma mujya gushaka abagabo bamukurikiye yo kashi yego oya? Ubone wanyu bakwanga umugabo azagukunda cyane yego oya? Ubukurikiye iki? So iyi farashi gishobora gusimbuka cyane aha bari sawa, naha ni sawa. Ifarashi cyagisimbuka uramuhamagara, Suzana imamaze yo gukaraba nta maboko ufite. Bavuga ko umugabo utagishoboye akazi ngo abameze nk'imbwitamoka. Imbwitamoka za yarinda urugo. Barahari bene wacu bafite amafaranga menshi, barahari bari stress mu kazi, barahari barya nabi, barahari badafite umwanya, bituma abagore bahorana imishiha n'iminkanyari. Ukeneye kubakiza ukabaha produit bita Restore Life. Murasubiramo Restore Life. Akiyukanyoye prostate yarabyimbye byimbuka, imbunda yari yaracuramye ikongera ikagira strong, ikaba strong, ubundi karasa.
ukabona umudamu araseka. Nuhura n'umudamu ubona afite iminkanyari, ahora afite igishiha, uzamenye ko ifarashi ye mu rugo ntabwo ikimwumvisha ikinyema. Kari certified nka product nziza. Iyi ni irinda umutima ko wajyaho ibirori. Funga igipfunsi cyawe cy'ibumoso, please do. Funga cyane. Itegereze nguko uko umutima wawe ungana. Ereka umugenzi wawe uti wabonye umutima wanjye. Ntabwo umutima ari munini nk'umutwe, sina munini nk'ikibuno, reka da nuko ungana. Ugasanga rero umuntu w'umuhungu ngo yashyize ngoma abakobwa 5 mu mutima we, agatima kazaturika. Ugasanga umukobwa ngo yatendetsemo ibigabo 10 mu mutima we, nuko agatima kangana. Ntabwo umutima wawe ukinisha. Wijya mu by'urukundo ni umutima wawe udakomeye. Uyu mutima ni upampinga amaraso agakwirakwira mu mubiri. Iyo udapampinze uko bikwiriye amaraso ntagerayo. Iyo udapampinze uko bikwiriye ugira ibibazo bikomeye. Nyamara ibintu bishobora gutuma ujyaho ibi binure harimo hamburger, harimo isukari, harimo amata, harimo inyama, harimo amafriti. Muri mwajya muri restaurant agasanga nta friti iri hakishyura akarya nini. Yaba kubenga ifriti yashize uravuga ngo yongo ko mbona nta biryo mufite se. Nge nibi no mu rugo ndabirya. Ninde muri mwamara icyumwe atari ifriti cyangwa irindazi cyangwa capati. Mumarike turebe katari uko mwayabuze. Guys, ubuzima twese tubayeho byanze bikunze tunywa agasukari, turya agafriti, turya irindazi, turya capati, yego oya. Ibyo byose biragenda bigatsindagira ibinure kuri wa mutima wawe mutoya cyane. Then ntiwongere gupampinga. Biragenda bigafunga imitsi itwara amaraso hakazamo za cholesterol. Then amaraso ntiyongere gutembera. Ahambere umenyera ko amaraso atagera mu bwonko utangira kwibagirwa. Aha kabiri utangira kugira ibinya mu ntoki cyangwa mu birenge. Ibinya bikaza ukumva ibinya biragufasha. Ubwo amaraso hari ahantu atari kugera kuko niyo atwara oxygen, niyo transporting ibi byose. Aha gatatu ugira ikibazo cy'uruhu ugasanga ufite skin mbi, ukayisiga ikanga, bituruka imbere biza gutunganya skin. None imitsi bizanira funganya, ntaho kunyura bifite. So dufite produit yaje gukemura ibyo bibazo bita Corridors. Murasubiramo Corridors. Corridors. Umuntu wese ushaka kugira umutima muzima, umuntu wese ushaka kugira umutima ukomeye uri strong, umuntu wese ushaka kwirinda za cholesterol mu mitsi itwara amaraso, ugure Corridors. Kagura ibihumbi 16 gusa. Karimo kapusile 30. Aho ni kuri member. Nugurira ku ikarita ya mugenzi wawe urakabona ku mafaranga make. Niba utari member uraza kugura menshi. So gerageza ube member ujye unatubona kuri makeya. Tugure 16 tujye kutugurisha 30 muri quartier. Ugurisha kuba kabiri. Ubona abantu babyibushye bafite imitsi uti yo akakagukiza. Ufate iyi foto umwereke mubwire uti dore ubu byibushye cyane, dore ubu byabaye gutya, uti dore ubu mutima wawe ko wabaye nuko, uti ni nka guha karita kabyoza bimere gutya. Ahita kubaza ati kagura ibihumbi 100 ngahe, utoya ni 30 gusa. Hano bakaguza 10 na bingahe? 16. Wita ungukaho 10 na bingahe? Na bine. No gurisha toni 10 ku munsi urabonye ibihumbi 100 na bingahe? Naye warangiza ngo wabuza akazi gute? Ntabwo wakabuza. So iri certified ko irimo fish oil ndetse na vitamin E, ni nziza, irimo DHA, ikabona APA, so ifasha ku mutima ndetse igafasha no ku. So product yacu ya nyuma bayita My Choco. Everyone say My Choco. Ni shokora iryoshye. Turi abakobwa badakunda shokora, bavuga ati pogi bishokora simbikunda, bagire kuri turebe. Abakobwa n'abadamu badakunda shokora, bikundira urwagwa wenda. Ka shokora kararyoha, yego oya. Abana rero baragakunda cyane, barakarya bakirya n'iminwa. Iyo rero ufashe iyi shokora ugashyiramo izi mbuto n'izi mbogo, ubundi abantu bazi kuvura amibe, abahanga ba amibe. Amibe ni inzoka ikunda ibintu biryohereye cyane. Okay? So iyo ushaka kuvura neza amibe rero ufata umuti wa amibe ukawushyira mu bintu biryohereye, ubuki cyangwa ibintu byedukana. Amibe kazikurikiye bwa buryohe ikamweramo n'iki n'umuti uyica, teni ikapfa ikabirakiza. Abana bacu ntibakunda imboga, yakora imbuto bazirya. So imbuto n'imboga n'ibihumyo rero twabishyize muri iyi shokora. Iyo ugiye yishokora wumva uri kunywa, wumva uri kurya ka shokora ukumva kararyoshye, ariko kumbi urimo urivura, urimo urabona ibyo wari ukeneye, kuko irimo DHA ishobora gufasha umutima, igafasha n'ubwonko, irinda kwibagirwa. Ku bantu bagikora mu myaka idevelopa ubwonko bukaba wise, bukaba bunini, kuko ubundi ubwonko iyo ari butoya
ubwenge buba buke, ubwonko iyo ari bunini ubwenge buba bwinshi. So ubwonko rero bujya buba buto cyangwa bugakura. Kugira ngo bukure ukeneye umusemburo bita DHA. Ku bana bacu bagikura tugomba kubibaha cyane kugira ngo bazamuke bafite n'uyu musemburo, kandi birashoboka. Product yacu ya nyuma bayita Live and Coffee. Murasubiramo Live and Coffee. Live and Coffee ni ikawa iryoshye. Abakanyoye mugire gutya turabati cyo genda runakanyoye. Aha. Mugaha amashyi twumve. Ibihumbi 16 bya phytonutrients bakuyemo caffeine, bayikora mu bwoko bwinshi, hari n'itagira isukari bita sugar free irimo stevia, ariko iyi nyoyo uba wisiye ko igiye kugabanya cholesterol. Lower cholesterol level. Everyone say cholesterol. Ugomba kukanywa kugira ngo zive. Enhance sexual vitality. Ku bagabo n'abagore byongera ubushake muri rapport sexuelle. Yaba abagabo yaba abagore, iyo ukanyoye birakora pe. Kandi abagabo bari hanze, abagore bari hanze, utu tubazo baradufite. Nubwo baceceka ntibabivuge ariko baradufite. Uzabimenya kuri za divorce ubona buri munsi. Ntabwo ari amafaranga yabuze, ntabwo ari ibiki ngo bazize guca inyuma. Impamvu yagiye guca inyuma ntabwo mu rugo byari bimeze neza, nuko aragenda nyine ajya gushaka aho bimeze neza, umufashe ujya ku divorce. Akarero wakanyoye ubuzima buraza kugenda neza. Again, control blood pressure, umuvuduko w'amaraso, diabetes, umutima, imitsi, cancer ndetse na pH level kugira ngo zijye ku murongo. So naga product keza nako kabaye certified kandi gakoreshwa hano. Abatangiye kubikoresha batangiye gukira, bafite ubuzima bwiza kuko birimo antioxidant, birimo anti-age, birimo minerals, birimo vitamins, birimo bya bindi byose umubiri wawe ukenera. We have the best product, yes or not? Yes, yes or not? Yes. Product ni nziza kandi cyane. Indi company zakurokirita uzayibwire ngo show me your product. Then before you join them, please call me. Hanyuma twicare ku comparing izabo nizacu kuko I'm an expert on it. Niba wumva ushaka kubajoininga cyangwa waramaze no kujya mu babarira umpamagare twicarane. Nkwereke kuri mukuri cyangwa ko wayobye. Ninsanga uri mukuri nzahita nzumbyare mu joining muri iyo company. Ninsanga utari mukuri nawe uvamo uzufa kasinga. Kuko ibanga ryo gusucceedinga ni product. Product bayidakora you are wasting your time. Wazakwita no mu escrow. Uzabiha pastor wanyu nandakira guca mu itorero. Uzabiha